Kagofe, uzi ukuntu uri cyiza. Uwakwise Kagofero we yarasaze. Ngewe Kagofero ntago nkina. Kagofero series. Banze ngaho genda ujye kuvoma amazi rero kandi. Kuri iki kizuba nta kibazo. Genda ujye kuvoma, turajya aho tugeze hano. Nawe ubwo se yagenda akajya kuyizana yaje kuri kino kizuba ko nta kibazo, nta kibazo. Dore ko uri kuza uri kwivovota, wakwirukanka ukagenda ukazana amazi tukarya. Kino kizuba. Igihe wavugiye uri kugenda uri kwikwedura. Ngaho tambuka hano, irukankire vuba kandi ugenda uri kwihuta, dore ndateka ari kugeza uragenda wanga ariko uranayazana. Ubundi si ikindi kintu ushoboye kitari ukurya ni iki? Iyo bigeze mu gutumwa ko mba nta ukwasa gusa, uragenda witotomba uranayazana nayo wigira. Kandi bambwiye ngo n'amazi yagiye ninjinda, ntubure kumbwira ubusa, ibyo birakureba, ugende. Uvuye aho, vuga uvuye aho kababara. Mama yanjye, uriya myenda se nabona ndamubwira ngo ayifure, ntari bumfuremo umuntu agende njye kuyiforera, arasanga nyirangije mbone nteke. Izuba se mwuka byaramye, ndateka hari birashoboka, ndateka mise n'iyi myenda ndabishobora, mwuka byaramye. Kagofero. Ase wa mwana, uranshaka wiki? Eh? Ese si wari wambwiye ko uno munsi udakora? Nkuya wa mwana, uyu munsi ndakora, ngomba kujyana amafaranga y'abandi ku kazi. Aya ni amafaranga. Ariko wowe wari wambwiye ngo ntabwo ukora. Umva bwenge, icya mbere buriya nubwo nshobora kuba nabikubwiye, njye barampamagaye ngo njye ku kazi njyane amafaranga y'abandi. None rero subira mu rugo kuko mu kanya ndabanje. Ere, ubu rero ugiye kujya mu bakobwa, nubwo papa nyine yashatse umugore we bagatandukana, ubundi nkazaho, ariko ubundi nawe gera vuba ushake, ubundi uzaza ureka abakobwa. Ese bwenge, ubu kuko naba ngiye mu bakobwa nkitwaza na marete irimo amafaranga, urabizi abakobwa bashobora guhita bayitwara. Njye ngiye ku kazi, njye ntabwo nshobora gushaka utarigira hejuru nibura ngo ukure. Ubuse ndamutse nshatse koko urumva wamererwa neza? Uwakwise Kagofero we yarasaze. Ubu ngubu nubwo papa sha akunda abagore, ariko ntabwo akurusha gukunda ijipo. Ese reka bwe, njye nkunda ijipo, ubonye hariyo nambaye? Se sinambaye ipantaro y'ikoboyi, nkambara n'ikote, nkambara n'amarinete, nkambara n'ingofero? Niyo mpamvu urimo kunyita Akagofero, kuko ingofero yanjye nzaba nyihozamo igihe cyose. None se njye nkubwiye yuko wambaye ijipo, ndavuze ukunda ijipo. Ukunda ijipo nta nubwo aba akunda, ntabwo aba akunda kuyambara. Njye mvuze gukunda ijipo. Wa mwana we, subira mu rugo, ngewe ngiye ku kazi, nindamuka nanaje ndakuzana n'irindazi. Ngo iki? Renze ntiririndazi, ubonye ibyo nshukisha, unzanire biswi. Kandi biswi zingahe? Enye. Ah, bwenge, ntako noneho usigaye uzi ubwenge. Biswi enye ndazikuzana kuko aya ni amafaranga. Ubwo se nimba njyanye amafaranga ku kazi, barabura 5000 bankubitamo biswi enye. Subira mu rugo, usubira mu rugo ujye kurinda urugo hatanira furate batayiba, sibyo? Eh, ariko urambeshye, ndagukuramo ikoti njya kurigurisha kandi haravamo biswi zirenze enye. Urakumva? Ntumbeshye sha, turabipfa pe, turabipfa tubipfe, ariko umbeshye we sha twabipfa. Urinde urugo neza. Nawe unzanire biswi zanjye neza, ninsagona kuyeho kamwe. Oya, ibisambo bisigaye byarateye, ni akazi kawe, ntihagire igisambo kiguca. Kanigendera muri bizinesi zanjye ngo njya mu kazi, ariko sha ako kazi kawe ko nigiye muri bizinesi zanjye za b'abana bakiri abatoto, reka ngende. Mbasha bwenge, ngewe Kagofero ntago nkina ngo ni biswi enye. Amafaranga 200 ndamugwiza 50 50, ariko nigendeye muri bizinesi zanjye z'abatoto sha. Ngewe Kagofero sinkina, ndabatikura bye, ndabatikura gutya bihorere. Kandi azi ko andushije ubwenge we. Bwenge ntabazisha, ndaje mwereke bisikanye se nizo yanshukisha. Buriya sha ngiye mu kazi kanjye. Ngewe Kagofero sha, wakiva abantu batabishaka. Umuyaga karagenda kari kwirindiriza ugasange byose birangije, dore uko ari umunebwe wagira ngo anjenge nkabyikorera, ariko arateka akayirwa sinumesa aya makoboyi ngo nindangiza njye no kumutekera, dore ko ashoboye kurya gusa. Bagiye kubagakora cyangwa nibeshye cyangwa se banibeshya nabo. Yego data. Kami. Yego Kagofe. Uje gukora iki hano ko Manzere ntawe uhari? Mwiriwe. Wiriwe neza. Amakuru ukize? Ni meza. Manzero se yagiye? Manzere hari ahantu mutumye ntawe uhari, ni njye uri hano njyenyine. Manzero se aramara umwanya ungana ute? Ntabwo ari butinde, n'amazi yari agiye kuzana ayo turi butekeshe. Namubwiye ngo nyaruke, mu kanya araba ageze hano. Aka kanya agasha ntabwo. Yego, ni iki kutangiye Mubera se. kunkabakaba? Kami. Sinagukoze mu ntoki se? Oya, Kandi kwa Kagofero, ushaka iki? Nese. Ushaka ko nkuramutsa? Nese kuhengama. Uwiteka aduhiye. Aduhezagize. Aduhe umugisha, niko bajya bavuga. Amina, amina. Iyi ngaho wagabanya uburaya, ndi kubona ushaka Uburaya? kunsomera cyane. Uburaya ariko kami, ngo ubwo se guhoberana n'uburaya? None se ko mu kiliziya na Yesu yaravuze ati muhane amahoro ya Kristu, tugahoberana gutya? Nayakiriye rero, winkoraho. Nabyo ni uburaya se? Nese Kagofero, ko naguhaye ibiganza nkagusuhuza, ibyo byo kuramukanya kandi tukaba tutari mu kiliziya, none ushaka iki kindi niba atari uburaya? Uva kami, aho Manzara atari nawe ugomba kuba uhari, ukaza tukaba tuganiriye igihe ataragera hano. Mbese ushaka ko tuganira iki mu by'ukuri njye nawe? Nese urabona twese tutari bakuru koko, wabura tuganira iki koko? Nyine uri kwifuza ko tuganira iki? Ndahari, umpesheje kumesa, nguteze amatwi, mbwira ndi kukumva, tuganire. Oya, nimba ari no gufura ndagufasha, ni ukuri, ariko tubanze tuganire. Nese ko yagiye kuzana amazi, urunyugurisha iki imyenda? Mu kanya araba ageze aha rega, ntari Maze butinde. waba nta kibazo. Kagofero kababare, genda winyegere, icara aho ngaho, urongera kunyegera Kagofe turabyenga iminyagara. Kumenye Manzero ntujye icyo. Icara aho ngaho, nanjye nisho nta kintu uri buvuge. Nese waje Ndakubwira tukaba iwabaye. tuganira igihe ataraza. Ushaka ko tuganira iki njye nawe tutari kuvugira hano? Ushaka ko twicarayo tukavugana iki? Abi, rare njye mfite amafaranga do emiliyo sekwa. Rare ni ibifaranga. Ni ibifaranga nyine. Rare bivuze eee Kagofero kora hano. Mama kabizu. Oya, tugende maze njye kureba ko ari aya nyayo. Ngwino tube turi hano twicara tube tuganiriye. Tugende tujye kwicara. Ya, ibifaranga birimo utabeshye. Oya, umva uko biremereye, ariko reka ngufate Oya, utabyirukana. Kagofero winkora ega, niba ari ibyo utangiye Oya kunkora. nyine amafaranga arimo. Ntabwo ndibwiruke humura. Ngaho zana agatoki ku gandi. Ku gandi. Dufatane Oya, agatoki. bagira batya ikinyabazungu. Ndagufata gutya. Gutya. Ngo tugende. Tugende tuyacure. Tugwe nyabuna, manuka Ntabwo neza. ngwa akagofero shangwa, twicare hano. Tugere gato, reka twicare harya. Wicara hano hirya da. Umudamu ajya ibumoso bwa kagofero igihe cyose. Icara aho ngaho kabiri. Kabiri rero, iyo Manzuro mubuze ngo njye ikibazo nkasanga Kambere aho uriya atari, nawe ugomba kuba mubera. Yaba nayo ngize amahirwe kikagwa no muri no mu mugezi. Oya, kandi witangiye kuvuga ngo akagwa mu mugezi, Kagofe oya. Oya, none nibura gitinde. Ati, aratinda. Erega Ndabuza wowe, agenda oya, reba, umva. gake. Kabiri kakubwira, ungusha amatayi. Ukamurusha nyashya, hariya babyita nyashya muri ibi bintu. Nyashya se nini? Nyashya. Babyita nyashi wakisha. Ni nyashi. Nyashi. Ega natwe bakagofero ntabwo ni nyashi. Babyita nyashi. Inyashi. Si ikibuno uri kuvuga? Kibuno nyine. Cyitwa nyasha. Ariko shawuki kami eregaho manza atari uhamubereye, ni ukuri kw'Imana ngenda gukunda, umurusha ibitama byiza we. Ariko akagofero akakanya wese nkurikira. Ni ukuri kw'Imana Akakanya wese nyikundirizwaho no kuntu. Nonese icyo ushaka si irari, amafaranga arahari. Ibifaranga. Umva kami, njye kagofero ntacyo nabuze, amafaranga arimwo. Kagofero utabesha harimo ibifaranga. Gira uti ibifaranga. Bya binoti by'umutuku. Emiliyo sekwa. Imfura ya Beneri. Harimo nka ziriya note. Yewe, Fata. zimfashe. Fata imfura ya Beneri, ube wakuba n'1000 wumva amafaranga arimo. Ntabwo nabiteranya mu mutwe ngo mbishobore. Oya, mu mutwe. None urampa angahe? Kami, ndaguha amafaranga yose agushimisha, kuko ayo ukeneye yose, wakenera 500,000, wakenera miliyoni, kuko ndaguha amafaranga nibura yakubakira ikibanza cyangwa uvuga nushaka n'icyangombwa cy'ubutaka ndakiguha. Ntabwo ndi bugusabe menshi. Inoti za imfura za Beneri eshanu zonyine. Eshanu. Wazibona? Kami, reka nkwereke. Kandeba. Wambwiye ngo inote eshatu, enye za Beneri. Eshanu za imfura za Beneri. Ndayaguha Eshanu. rwose, ariko nuramuka arimo, nuramuka uyabonye, wifuza 10, nifuza 20. Eshanu zonyine, nta Ndaguha kindi kintu. eshanu. Zonyine, nta kindi kintu ndi bugusabe. Siko bitari gufunga? Birafunguye, ariko numva ufite amatsiko menshi. Ukumva ngewe. Gupfa wicwa n'iki? Amatsiko ndasaba. Mfite amatsiko mu mutima wanjye. Yewe k'akagofero, mana, bifaranga, yewe k'akagofero wanjye we! Wayabonye? Emiliyo sekwa. Wishe umutwe. Yica umuntu. Bino bifaranga. Njye mfite akazi gakomeye. Yewe kakagenda kuyoba ibifaranga, kagofero we, kagofero, kagofero wibye banki. Kama akabizu rero. Yewe kagofero we, ndakaguha, yewe ndakagufera, yewe bifaranga, kagofero. Yego. Yewe bifaranga, kagofero we. Habe utibeshye ugakuramo. Kampira ndakize. Eshanu ugiye kuzimpa? Ndayaguha rwose. Neza neza. Witonde. Ayiga, ndakize, mana we, ndajya kugura. Kutangiye kureremba se Naja nk'umupfu. kurya Ariko kuki igikoko. abantu bakeneye umunye amafaranga muhita mwumva mwapfuye? Kagofero, Cyangwa biriya bifaranga nta kuntu waba muzima uyafite, uri guhumeka neza ukumva biri gukunda. Nase ko ari ayanjye. Ukagenda Hariho ugifa n'ibye. Barakwicura akababara, barakikwiba, yewe bifaranga. Oya, Akagofero. Ngukasiye inoti imwe ya 500 ya Beneri, uramutse Oya. akababara. Oya, ntukababare, uri kiza, ntukababare, ntugashavure. Vuga iti kagofero twakize. Kagofero, twabaye abakire. Kagofero, uzi ukuntu uri mwiza? Yewe, uzi ukuntu uri igishongore? Igishongore. Yewe we. Igishongore. Kagofe, uzi ukuntu uri cyiza? Uwakwise kagofero we yarasaze. Ngewe kagofero ntago nkina. Kagofero series.